namwe mushatse mwakikomera amashyi no kuri kw'Imana aya mashyi murayakwiye nshuti mukuru sinagusiga ese ngusige nsange nde no munzozi sinabirota abanyarwanda twari dukwiye gukunda abahanzi bacu kuko burya umuhanzi ntabwo ari umwana mubi Reka twongere tubahe ikaze mu mwese mukurikira ibiganiro bya Ishakiro TV online aho muherereye hose mu bice bitandukanye by'isi by'umwihariko mwebwe mudukurikiye muri mu Rwanda tubibutsa gukomeza kudushyigikira mukanda subscribe mukanda no kuri notification ndetse muduha n'ibitekerezo kubitagenda neza kugira ngo mutugorore umugorore umurongo tugenderamo ibintu bikomeze bigende neza nkuko mubibona ntatinze imbere ya kamera yacu cyangwa kuri screen zanyu muri ko habona abasore batatu b'inkorokoro ndetse n'umusaza umwe murabona n'ibikoresho bafite mureta mwibwira kandi abenshi muranabaza ariko reka mbere yo gutangira ikiganiro mbahe ikaze ndetse batangire banatwibwira duhereye kuri uyu mupapa hanyuma dukomeze murakoze nge nitwa Makanyaga Abdul yego haban kuva kera mbabwira ko ndi sekuru w'abahanzi yego none mbonye none nabuzukuruza mbonye nabuzukuruza yego kandi ku buryo unshimishije rwose yego ni muzehe Makanyaga Abdul afite abuzukuru hano ndetse ashaka ari nabuzukuruza ahubwo nabo kumwibwira reka baramwibwira ntiba bamwibwira gihanzi yamwibwira gute reka duhere kuri uyu uri impande ze yego itwa nacyuti maraje mu Murisa anyuma urumuhanzi yego gato ibwire kuri uyu musaza kugira koko amenye kuri umwuzukuruza we yego yibwiye umusaza hanyuma nawe atangira umwibwira uvuga amazina y'ababyeyi nge nitwa Kizere Dani dutangira ikiganiro iyo ubonye abana nkaba wiyumvute mu mutima wako wavuze ko uri se w'abahanzi uri sekuru w'abahanzi abo bana ibintu bakora ni ibintu bikorwa n'abake si hano iwacu gusa no mu bindi bihugu abana bakora nk'ibi ni bake cyane ntabwo ari ibisanzwe ku bantu bose n'ubu ngubu mu maso abarimo kutureba birabatangaza nabo kuko birakaze cyane twagiye rero kuri uyu mugenzi wacu Dani nawe yereka umusaza mu ndirimbo ye uhametirije iririmbe irofre Suzanne igitero na rofre gusa kimwe na rofre Thank you.
wanyere turukundo rurambuye nukuri naranyuzwe pe nubwo ntacyo navuze ibanga n'iryaba Muzenge iyo ndi kumwe n'abana rero tumaranye iminsi nabamenye kera ariko hari giye muri amagambo yo kuvuga nkumva twakibera muri mood y'umuziki gusa reka muduhe akandi karirimbo kamwe kamwe uraririmba igice kimwe na rofra gusa sibyo akuzi ukunda niyetabare uyu musaza nta kibazo ubuzina uzi ko nawe ukametiriza cyane mudite twikomereze Yeah.
kimwahisemo kuririmba indirimbo za kera murabona ubu ngubu indirimbo z'ikigeni nizo zigezweho zazindi baba bari kubyina bari ubona abantu babyina bameze ukuntu ubona ari ibigoma bikubita ukuntu mukihitiramo twakera dutuje abantu bo batanakunze kuririmba urumva ubu ngubu iyo muhanzi wo Bruce Melody yasohoye indirimbo abantu bahita bayifata bari abari abahanzi bose bagezweho ba Jay Polly bande iyo basohoye indirimbo babana bubu nizo bakunda ko kimwe mwahisemo izakera kandi mwakagombye kuba mukundiza ubu nk'abandi bana rero ubwo abandi bana nuko batabizi nuko mu banyine kigoma kiba kidunda gusa nabyo gukurikiye amagambo ariko indirimbo cyangwa ndizi ndirimbo zakera ziba zigenda neza nta bintu bizamo cyane bidunda nizo nziza ariko bira kandi zirimo n'ubutumwa bukomeye zazimo n'ubutumwa ariko nizo sinzanze Icyambe ariko n'ubutumwa buba burimo. Yego. Ariko izi ubona hari ubwo badashyira mu butumwa bufatika. Nta butumwa buba burimo cyane. Yego. Nta jejejwe. Yego. Hanyuma uwo kuki wahisemo kujyana n'indirimbo za kera. Akenshi mwari kukumva indirimbo za kera nubwo n'izubu ziririmbaho. Ariko ikigaragara ni uko izikuri ku mutima cyane ari iza kera. Ni ukubera iki? N'ubundi. Ni ukugira ngo nyine tusigasire umuco nyarwanda utazacika ariko nyine nuzi ubu ngubu ndinyuzamo nka ziririmba nyine ndabona ni abana bakomeye ku muco ni abana bato cyane reka tugaruke kuri Muzehe Makanyaga Muzehe izi mpano urazibona ute izi mpano nanjye byantangaje aba bana nigeze kubona mu haraka video nabonye ku mwana w'umushinwa acuranga ndetse ngo nta hatazenguruka uwo mwana icyo yankoreye ibintu ankorera ibintu bitangaje kuri gitari ni umwana cyokora urabona asa n'ufite nko mu myaka 13 14 abasumbyeho gatoya ariko ibintu uwo mwana akora byari byantangaje ariko none umbonye abazamurusha aba bana nibagira umunebagira ariko umuhate wo barawufite kuko iyo batagira umuhate ntago baba barageze naho nge ndabona mu myaka iri imbere nk'itanu aba bana nibo bazaba bari abacuranzi bakomeye cyane mu Rwanda kuko ibintu barimo gucuranga hari benshi nzi b'abacuranzi badashoboye kubicuranga nzabazi b'abacuranzi badashobora gucuranga ibi aba bana bagezeho kandi bamaze imyaka n'imyaka ariko aba bana ndabona babikora kandi barabikora ku buryo wumva bitanabagoye rwose mu ntoki mbo imana ni mfasha nanjye ndababonye aba bana ndumva nshaka kuzakorana n'aba bana nibishoboka gusaba ndabona uri kugenda ukomoza ku kuko ariko umutima wabo ntacyo ariko noneho rero uko ubona bakora urabona ko ari abana bafite intumbero iri imbere bafite muri muzika aba bana ndabaguhaye mu myaka itanu uzabure ibyo bakora hanyuma muze ufatwa nk'umurigendi muri uru rugamba rw'umuziki muri iyi industry reka mbivuge gutyo mu ntangiriro yanyu mwatangiye nk'aba bana cyangwa se mu bana aba bana noneho bari ku rwego rukaze mukurikije uko mwatangiye ngiye nkubwiye ko natangiye muzika natangiye gutekereza muzika mfite imyaka 19 urumva ko nari umugabo bon ariko iyo nza nanjye ndimo ndatekereza niyo nza gutangira ingana gutya kuki ntatangiye ingana gutya ariko icyo gihe nta bushobozi bw'abagabo gitari zonyine kuzibona byari ikibazo kubona ukwigisha byari ikibazo kubona n'igikoresho cya gitari byari ikibazo ababurabona bafite gitari azi buryo umuntu uzi kuregera umugozi akamenya ko umugozi ugomba kuvuga utya urumva ko abo bantu bafite imbere heza kabisa bafite imbere heza pe bazakora ibishoboka byose twebwe twabikoze nta mashuri ahambaye twari dufite ariko iyo tuza kubikora dufite n'amashuri ahambaye byari kuba ari igitangaza ndasaba ko aba bana bazite mu kwiga cyane kwiga kwanga icya mbere ni ukwiga kuko ikintu ukoze warize igitari ni ishuri ririmo ishuri rikomeye urabona nk'ubu hari ishuri ryigisha muzika
riri ashuri kurikurikira warize urumva ko byaba bifite ari birenze biraborohera cyane noneho abafite akurikira ishuri ntaza yagire nk'umwana ngo nje ndakurikira gitari gusa oya ni ishuri agomba kuvuga ati iri shuri niryo rizamfasha kumenya muzika nziza igezweho Jimmy umakanyaga rumuzi nibihangano bye warubizi nubwo utarabikeneka neza ubu wakiriye gute kuba uri kumwe nawe muri uyu mugoroba nishimiye kuba mubonye kandi nkumva nkamubonanye buri najyaga mubona ku mafoto yego kandi nge no gushyiramo inajya n'iga indirimbo ze yego uriya we yarasanzwe kuza hari ibiganiro mwakoranye ariko uhura na Makanyaga wabyakiriye ute cyane ko ari umuntu wari ufite inzozi zo kuzahura nawe wahoraga unabivuga ati ntuye nawe wabyakiriye ute icyo gihe nabyakiriye neza byari gushimishije cyane cyane amanota ngiye namuha yose namuha yose ngiye namuha yose kuko ibyo yakoze bikwiye yose kuvuga ngo nayagabanya ntabwo nagabanya kuri uyu mwana kuko ibyo akoze hari abafite imyaka induta batigeze babikora batanabizi hari benshi batabizi kandi banabishaka ariko bashyiraho umuhate kugeza n'ubu batari batabizi abana ngiye barantungura cyane ndani twagiye iyo ushaka
ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo basubiramo indirimbo z'abandi gusa bafite n'izabo indirimbo ifite ubutumwa ubutumwa kandi n'igitekerezo wumva aho cyavuye wumva icyo ashaka kuvuga yego urasanga ari nyine ari iby'abagabo nyine Hanyuma Jimmy iyo mubona abahanzi b'iki gihe hari abahanzi b'iki gihe bamara gutera imbere ukabona umuhanzi yagiye mu biyobyabwenge yagiye mu busambanyi mwebwe mwumva muzitwara gute kugira ngo nimubara kuba abastari mutazajya muri iyo mico rero kuko njyewe nakunda indirimbo z'ubu ibyo biba mu ndirimbo z'ubu ariko nazo sinzanze si kuvuga ngo ndazanze nazo ni nziza ariko ibyo biba mu ndirimbo z'u zakara anyuzeho basaza basha basaza neza ntabwo biga bandavura yego Dani wowe uba wumva iyo urabona hari ikintu bakunze kuvugaho bitavugwaho rumwe iyo byabwenge abantu bamara kuba ba star bakajya mu byabwenge bakajya mu ngeso mbi uburaya mwebwe ni kimwe kizaza abantu ko nimo ba star mutazajya muri zo ngeso
niki nakwifuriza nakugira abantu nicyo bavuga kizatuma utajya muri zangeso no kwirinda nyine kuba kunywa ikitwa ikiyo bya bwenge cyose no kubyirinda yego hanyuma rero uyu munsi turaza gusoza ku zindi ndirimbo nk'imwe imwe ariko hari cyatuzanye hano mwarambwiye muti turashaka kuduhuza na Muzehe Makanyaga cyane ko mwamufataga nk'icyitegererezo mwafataga nk'umuntu mwigeraho ibintu byinshi n'igiki rero tujye kubaza Jimmy Mulisa niki cyatuzanye hano mukibwire Muzehe Makanyaga cyatuzanye hano ni ndirimbo yanjye nshaka ko danazanye ni rasoro na Muzehe baze mende ndiga soka meze neza ndirimbo yitwa gute iri mu buhe butumwa kugira ngo se yacu dutuye wayigeneye buhe butumwa kugira Muzehe yemere koko kuko ndiri bazayi azayikinamo ubutumwa burimo nuko isi yacu yahindutse wa neza ndwara zigenda zisa hari byinshi birimo neza ndwara bigaragaza ko isi yahindutse ni byinshi yego Muzehe Makanyaga iyi ndirimbo nubwo utarayumvaho hari amahirwe yuko indirimbo bazayijyamo rwose nayo ndumva nta cyambuza kuyijyamo yego nayijyamo pe nayijyamo tukayikora tukayitunganya tukayikora neza uko ayifuza iyo ndirimbo igasohoka rwose turi kumwe ntabwo nabyanga rwose ndije ko musaza byemeye Dani indirimbo ni iyo yarayihimbye uzamufasha ajya we ni soro mwavuga ko ari soro uzamufasha ni soro wavuze yego soro uri tayari kwikubita ndi tayari yego hanyuma rero indirimbo mureta ko muyicurangana hano See?
Namushatse mwakikomera amashyi. Ni ukuri kw'Imana. Aya mashyi murayakwiye. Biratangaje. Muze, ntaragira icyo mbaza abana kuri iyi ndirimbo. Gira icyo bivugaho. Kubyemeraho ntawe utabyemera, ariko wowe gira commentaire, yagira comment yawe utanga kuri iyi ndirimbo. Icyo mvuze kuri iyi ndirimbo, urumva ko iramutse ikozwe ikajya hariya hagaragara, urumva icyo ishaka kuvuga. Ko ni ijambo ryumvikana ko isi koko itameze neza. Yajemo corona, yajemo za sida, yajemo za ebola,
tugire dute kugira ngo isi ibe nziza. Urumva icyo kibazo ni ikibazo umwana nkuya abajije. Urumva ko nujya kumusubiza wamusubiza ngo iki. Ni ugushyiraho imbaraga za buri wese. Buri wese mbese twese tukabigira ibyacu kugira ngo isi igaruke ibe nziza. Nicyo kintu cya mbere. Urumva ko umwana bivuzwe n'umwana ungana gutya aho agejeje buriya nawe yararebye. Biragaragaza ko aba bana bafite ibitekerezo ubutaha azaririmba bimeze bite namara kumenya bizaba bikaze. Umuzima Makanyaga, aba bana bafite impano idasanzwe hanyuma basangize kuri experience gato cyane y'uburyo ibi bintu bishobora kubatunga, y'uburyo ibi bintu babikoze neza kurusha babikora neza, ariko ubahe experience y'uburyo bishobora kubahindurira ubuzima, nubwo se nabo hari utwo baziho. Dore iyo ujya kuvuga inkuru wiheraho ku giti kubwawe kugira ngo wumvishe umuntu kuri njyewe nabaye aho nababwiye ko na muzika nayikunze nkiri umwana nanjye nari muto ndetse munsi yaba ariko nza kubona umuntu wakoze waje gukora muzika avuye muri Congo nabonye ukuntu abantu bamukunze bamwishimiye cyane mbona isi yaga n'abapolisi mu muhanda bahagaze n'abasirikare kugira ngo bamurindire umutekano. Ndi umwana nari mfite imyaka 5 nigaga gardienne nje kugeraho nza kugeraho sinagira amahirwe kugira ngo papa akomeze afashe tuza kwimukira ino hano mu Rwanda iwabo wa mama mbaho ariko nkiri umwana nkakunda kuririmba nakumva nk'indirimbo kuri radio nkicara kuri radio nkayitega amatwi kugeza ubwo nyumvise nari nzi igiswahili mvagizo muri Tanzania icyo ishaka kuvuga nkumva biranshimishije nari ikinyarwanda nza kukimenya nacyo bikajya bimfasha kumva indirimbo z'inyarwanda kera najyaga numva indirimbo z'abasaza ba kera ziriya baririmbaga ndetse no mu mipira barukana iki gitero bande yandi najyaga nzumva nkakunda kuziririmba no kuzisubiramo uko byambaye ariko ntafite uburyo nabona nk'iyi gitari uburyo bwo kubona gitari naje kubona amaze kugira imyaka 19 n'umuntu ushobora kwicururiza urumva ko nari maze kuba umugabo ncuruza aho nabonye ka gitari none ndagenda umuntu aza kunyereka ukuntu batangira gucuranga abacuranzi bari bakeya kugira ngo uzabone gitari byari kibazo ni ukugira ngo umuntu akubwire ngo kora kuri gitari curanga ntabwo ariko nza kubikora maze kubikora nta minsi yahise mu myaka nk'itatu nibwo nabonye akazi kubereye gitari urumva mbonye akazi nabonye nakoze akazi kandi nkora akazi nkajya mpembwa kimwe n'abandi ba fonctionnaire arapana byamwe byo kujya kwiga ngo ni umuyede hoya nagende umu fonctionnaire nkora nakora nari umutekinisien numva nkahembwa amafaranga y'abatekinisien nkora imyaka 20 n'iyi ari gitari biteye mbese kubera kwifata neza mu bantu no kwitonda n'utuntu nagiye mpimba nkahimba nk'uturirimbo dushimishije dutuma n'abantu benshi bamenya baranyikundira ntawe nabwiraga ikibazo cyanjye ngo asubize inyuma yarambwiraga ati ngwino ubwo birarangiye ejo bundi sinari nzi ko nshobora kujya i Burayi kubera gitari maze kujyayo nk'inshuro zirenga 8 gitari iki cyuma dore kinjyanye dore iki nkagenda nkaririmba nkaririmbira abantu abazungu batera ubwoko bwose buteranye nkaririmba nkabona barishimye urumva ikiza urumva ariko noneho nza kwibaza mana yanjye nkajya nkashyiramo ntiyonza kwiga bihagije byari kuba birengeje ariko nkavuga ni nagiraho nkavuga ni ni uko Imana yabimpaye ibyo Imana yampaye ni ndekere ibyo ngibyo birampagije urumva maze kujya i Burayi inshuro zirenga 7 kubera gitari ariko bishaka no kwifata uburyo ugomba kwifata urabona ubu ndi umuntu utarigeze mbere kera twarinyweraga ariko nge nageze aho mbona inzoga zitanyemerera n'uyu mwuga wanjye mpita nzireka ndabiranga
ibintu byitwa ibiyobyabwenge narabyiyamye rwose sinshaka ikiyobyabwenge kuko iyo nza kubifata benshi twaririmbanye benshi n'ubu bananiwe kuririmba barahagaze kubera iki kunywa njyewe ubu nshobora kugenda ari nkakora igitaramo cyanjye abantu bakavuga bati uyu muntu ni igitangaza kubera iki nitwaye mu buryo buringaniye sinshaka kuguruka ngo njye mu birere oya ku buryo buringaniye nkumva icyo ndubatse nkamenya icyo abana banjye bakeneye nkamenya icyo abiwanjye bakeneye nkamenya icyo famiye yanjye ikeneye nkamenya icyo ngicyo nkacyumva nkabumva tukajya inama tukaganira ibiyobyabwenge ni ikintu kitandukanye n'ibi bintu n'uyu mwuga dukora urumva kugeza ubu ahantu ya bikesha Imana yampaye kumenya iyo muzika ntabwo biri mu rwego rwo hejuru biraringaniye ariko hari abandi batabifite hari abandi batabifite nabo ndabasabira ku Mana nda yuko bagira uko ukundi wayibona ariko njye ni muzika iyi muzika urumva nta kindi kintu narenzaho muzika iyo uyikoze ukayikorana ubupfura ukayikorana ibitekerezo bizima muzika ntakisha idashobora kukugezaho n'umwuga dore uyu n'umwuga ukomeye kuko uzwi na bake muze ko nshaka kuri ducurangira tukareba urabyemera Yizire mama wimarira gahinda kagushenguye umutima kukukeka ko nagenda nkagusiga oya humura nshuti nagusiga ese ngusige nsange nde no munzozi sinabirota temere nakugize uwa mbere ubuzira herezo temere nakugize uwa mbere ubuzira herezo akirori nzigera mbona nta nibyishimo nzigera ngira kuri yisi tutari kumwe oya humura shuti mutu sinagusiga Muze makanyaga tugana ku musozo navuze inshuro nyinshi ngo tugana ku musozo sinzi ndi busoze ryari nanjye iyo utumiye abantu iyo uhamagaye abantu mu gitaramo cyawe muri konseri yawe bakwitaba bate ubu ngubu rero iyo uhamagaye abantu wibereye muri yanjyana yawe ya kera yanjyana abana bakunze kugarukaho uhitabwa gute abantu barabyishimira nkubwiye ko maze kugibura inshuro zirindwi ndetse n'iya munani njyanywe n'indirimbo zanjye ntabwo njya kuririmba iz'abandi ndirimba izanjye gusa iyo ngezeyo bon n'ubu mfite umu patron mbese umumanaja ari mu Butaliyani ni umunyarwanda bamwita Fulgence yakoze lebo yitwa Indongozi Muzika ubu nanjye yashyizemo ubu mu kwezi kwa cumi nzakora igitaramo cya yubire kandi nzagikorana n'aba bana ni igitaramo gikomeye aba bana hari ibintu nzabereka
uwo muntu ari mu uwo mu patron ari mu Butaliyani n'ubu ndi muri studio ndimo ndakora indirimbo kugira ngo mbone iyo album izakora kwamamaza iyo album niza mamaza icyo gitaramo kizaba izaba ari yubire yanjye y'imyaka 50 ndi muri muzika kizabera hano muri Kigali hano ubu nibyo turimo ndetse no ku ministeri bari bamaze kugerayo kugusaba ariko tugira ibibazo bari bamaze kugera no muri federation twagusaba uburyo n'inkunga ndetse hamwe zari zamaze gutangira gusabwa kwa ariko ubu dutegereje kurebaho ibintu bigana imana ariko nidufasha kwa cumi cyo gitaramo kizaba twatarama tukageza mu gitondo ariko reka dose n'abahinira hano abana gusaba kunyicira akajisho ngo hari tundi bashaka kurenzaho sinzi mu masegonda make nimubanze mu masegonda make buri wese avuga ikikuri ku mutima niba ari akantu k'agashingura cumi ugiye kuduhereza cyangwa niba ari akujya kutubwira hanyuma na duhereze umusaza umwanya nawe muto adusezerere dutahe Jewe nagira ngo bazarebe indirimbo zanjye kuri channel bazandike nzaba umugabo Jimmy Mulisa akwiye subscribe yego niyo channel yawe yego hanyuma nawe dusoza ntakaci wabwira abadukurikiye kuri Ishakiro TV online ndashimira umuntu wese unkunda kandi nganashimira Makanyanga nyine njyana nyine bese nyine uburyo abaririmba yego birakubaka biranagufasha umukomora inganzo namuvomaho yaririmba nyine ibintu birimo inama nyine yego kuzema Makanyaga rero dusoza ni iki wavuga mu magambo make icyo navuga mu magambo make no gusaba abanyarwanda ko bajya bashyigikira abahanzi babo bari abahanzi tujya twumva hanze tukasakuza ngo bateye imbere baterwa inkunga bamamazwa n'abakunzi babo bo mu gihugu cyabo kuko hari bamwe twari turi kumwe hano twabaga turi kumwe yasoka yagera iwabo kumva ngo yateye imbere cyane ngo tukibaza tumuzi twebwe ugasanga twebwe turacyari hahandi hasi abanyarwanda twari dukwiye gukunda abahanzi bacu kuko burya umuhanzi ntabwo ari umwana mubi muze Makanyaga murakoze cyane mu izina ry'abakurikiye iki kiganiro mu izina rya timu ya ekipe yose ya Ishakiro TV mu izina ry'aba bana nubwo bashimiye n'ukuri nange ndabashimiye cyane sinari nzi ko nzabahamagara mugahita munyitaba Imana ibaho umugisha ikomeze bateze intambwe murakoze cyane rwose nange ndishimye pe iki ni ikiganiro ngomba cyagombye kubaho rwose ni ikiganiro gishimishije nange aba bana ndumva ngomba gukora ibishoboka byose nkareba icyo uko nabigenza kugira ngo nabo bazamuke batere imbere kuri nibyo murakoze cyane rero Imana ibaho umugisha mwebwe mudukurikiye mwakurikiye ikiganiro kuva ku ntangiriro yacyo kugera tukirangije cyari igitaramo cyiza ni igitaramo cy'abahanga abagabo batatu harimo bamwe bakiri batari ko nabo n'abantu b'abagabo nk'uko babivuze ni ukuri byari ibintu biryoshye kandi byari bishimishije wowe utarakanda subscribe yikore none kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza ni njye Nsengiyumva Vincent nk'ibisanzwe hamwe na cameraman wanjye Ive umusaza turabakunda